Reka tubasuhuze kandi tubifurize ibihe byiza cyo tubakunze ba BTN TV abadukurikiye muri mu bice bitandukanye hirya no hino mu gihugu. Reka twongere tubifurize ibihe byiza ari nako kandi mukomeza ingamba zo kwirinda icyorezo cya coronavirus cyangwa se icyorezo cya COVID-19 giterwa na gakoko ka coronavirus. Nibyo mu Rwanda hari ibikorwa bimwe na bimwe bya rekwe cyangwa se ibikorwa bimwe na bimwe biri gukorwa ariko hubahirizwa amabwiriza. Amabwiriza yo akomeje kubahirizwa ubwo mukomeze nyaboneka namwe ho muri muyubahirize. Ikiganiro nibyifashe bite uyu munsi abayeho impinduka ku masaha gatoya. Turaza kugera namwe kuri saha ya 10:12 tugiye kuganira kuri byinshi bitandukanye nk'uko mubizi tureba uko byifashe aba mu buzima mu mibereho myiza y'abaturage mu iterambere ry'igihugu ku bijyanye n'ikoranabuhanga ibikorwa remezo iterambere amakoperative n'ibindi bitandukanye. Kuri uyu munsi rero ni umunsi udasanzwe kuri iki kiganiro cyacu cyabyifashe bite. Tugiye kuganira namwe ku bijyanye n'ubuzima ariko by'umwihariko twibande ku munsi mukuru nyirizina. Uyu munsi ni umunsi wahariwe ababyaza. Hari umunsi mpuzamahanga w'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza ku rwego rw'isi no mu Rwanda wizizwa ni ku itariki ya 12 ariko by'umwihariko kuri itariki ya 5 ni umunsi w'ababyaza. 12 ni umunsi w'abaforomo ariko mu Kinyarwanda cyiza cyangwa se abemera Imana bajya bavuga ngo nta ruka nta matayo bose banditse ivanjiri nta muforomo nta mubyaza bose akazi bakora ni kamwe. Reka rero natwe dusenyere umugozi umwe tunabashimira cyane ku kazi bakora. Ntabwo ndi genyine muri iki kiganiro nuko maze kubimenyera nge ndi Celestin nta wirusha amaboko ariko mba ndi kumwe n'abatumirwa batandukanye. Uyu munsi iki kiganiro turabakibagezeho kufatanya na RNM y'uno rugaga rw'abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda. Turi kumwe rero na bamwe mu banyamuryango babo ndetse banabarizwa no mu nzego zabo birumvikana. Reka mbahe ikaze mbakire muri studio za BTN TV nimwe tugiye kubana muri iki gihe cyose. Reka rero nk'aba turutse muri RNM y'utubakire. Reka mpere iburyo bwanjye. Murakoze. Nibwire abadukurikiye. Nitwa Mbabazi Perpetua nk'aba ndi umuforomo nk'aba ndi vice perezida wa RNM yo. Murakoze cyane kandi tubuhaye ikaze. Reka tujye no hiryanyu. Nitwa Josephine Murekezi nkaba ndi umubyaza nkaba ndi presidente wa association y'ababyaza mu Rwanda. Murakoze cyane ngaba rero abo turi kumwe muri studio za BTN TV nimwe tugiye kubana muri iki kiganiro. Abadukurikiye namwe rero muraza kugira umwanya kohereza ubutumwa bwanyu n'ibindi dukundira n'irusaga tugifite umwanya turaza no gusoma ubutumwa kuri telefone mubona kuri screen yanyu cyangwa se kuri ekara yanyu. Iyo niyo mushobora kwifashisha mwoherezaho ubutumwa cyangwa se muduhamagara ushaka kubabaza ni 0784892020. Tugiye kwinjira mu kiganiro nyirizina aho tugiye kureba kuri uyu munsi by'umwihariko. Reka tubanze duhere kuri vice president cyangwa umuyobozi wungirije wa RNM uyu mutubwire kubijyanye n'uyu munsi ariko mu izina rya BTN katubanze tubashimire mukora akazi katoroshye cyane n'akazi gakomeye ugira kwa muganga byanze bikunze ntabwo umuntu ashobora kugenda atabanyuze imbere kugira ngo mube musanasa n'abamugana iminsi y'icumi mure uko umuntu ubuzima bumeze kubabyara rero nabona kandi karusho ndavuga abadamu cyangwa se abagore bo noneho n'umwihariko bamwe tujya twumva ko hari abajya bahitanwa n'inda babyara hari abandi bagira ibibazo abandi bakabyara neza. Ibyo byose nibyerekana akazi kose mukorana murava kugira ngo izo ngaruka zose zitari nziza zitabaho. Nka RNM uyu mubanze mutubwire gatoya kubijyanye na RNM ariko muhite binatubwira ko mufata uyu munsi. Urakoze cyane Celestin. RNM uyu ni urugaga ruhuza abaforomo abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda. Twishyize hamwe kuko ngo abihize hamwe Imana yabasanga. Uyu munsi rero ni umunsi ukomeye ku ruhande rw'ababyaza kuko nk'uko tuzi twese twaciye amaboko y'ababyaza. Ababyaza mu Rwanda bakora akazi kanini cyane urebye RNM uyu izirikana ibyo bakora cyane. Ni nayo mpamvu tugira mu training muri RNM uyu training leadership zibamo ababyaza tukageramo n'abayinfirimeri. Ababyaza bafite uruhare runini kuko urebye nko mu Rwanda dufite nka centre de santé 5,600 zose ziyoborwa n'abaforomokazi ndetse baranabyaza. Rero badufashije kinini mu kugabanya impfu z'abagore n'abana. Iyo urebye statistics zacu ubona zaragabanutse cyane kubera umurimo munini ababyaza bakora.
turarabashimira cyane ni nayo mpamvu uyu munsi tubazirikana nuko byahuye n'ibihe bibi ubundi uyu munsi twajyaga tuyizihiza tukishima tugashimira ababyaza ariko uyu munsi kuko kuri uyu mwaka ubaye turi mu nzu kubera COVID-19 ituma abantu badahura ngo basabane ariko ni umunsi ukomeye kuri twebwe nkara NMU hamwe n'ababyaza bagenzi bacu. Mvuze ko ari umunsi ukomeye umuntu ashobora kwibaza ati se uyu munsi watangiye kwizihizwa ryari giye mwabonaga agaciro sinzi niba mubikomezaho cyangwa se akabunganira kugira ngo none abadukurikiye banamaze gusobanukirwa isi uyu munsi ugiye hejo yihu no munsi byanze bikunze ari igihumaze rekaramwe mutubwire uko uyu munsi wajeho ndetse n'akamaro umuntu bafitiye uyu munsi wajeho kuva muri 72 kugira ngo witwe mpuzamahanga watangiriye mu Bubiligi aho ibihugu 52 byonyine ari byo byari abanyamuryango kugeza uyu munsi rero 154 nibyo bigize uwo muryango aho natwe mu Rwanda turi abanyamuryango twe nko mu Rwanda twabaye abanyamuryango kuva muri 2011 mu kwezi kwa 7 nibwo nk'ababyaza twabaye abanyamuryango kugeza uyu munsi rero turi abanyamuryango tumaze imyaka 6 gusa turacyari bato mu munyamuryango ariko ibikorwa byacu birenze kuba turi bato tukoze byinshi bituma umwuga wacu utera imbere tukoze byinshi bituma tugerageza kugabanya impfu z'ababyeyi n'abana muri cya gihe cyo kubyara ariko kubwanyu kumwihariko umuntu ashobora kwibaza iyo munsi wizihijwe tuvuge nk'ubu none unahuriranye n'ibibazo bitoroshye tuza kugaruka kuri vice president ariko tukiri kumwe namwe tubwira ku ruhare rwanyu ku giti cyanyu mwumva uyu munsi ubasigirira isomo ni iki mwavuga ku badukurikiye ngo uyu munsi umwizihije nungukiramo iki cyangwa se bimarira binyungura ubumenyi runaka cyangwa bimfasha muri ubu buryo uyu munsi yo tuwizihije tuba twishimye kuko ni umunsi ngaruka mwaka buri gihe tuba twerekana ibikorwa twakoze nko mu Rwanda twakoze ibikorwa by'indashyikirwa twagize umushinga wo twapiganiwe ku rwego rw'isi muri bya bihugu 154 nakubwiye twatsinze turi bihugu 3 gusa iyo ni u Rwanda na Ethiopia na Tanzania ubwo rero tumaze imyaka 2 dukora uwo mushinga ku buryo twagerageje kwigisha ababyaza n'abaforomukazi kugira ngo bihugure mu mirimo yawe ya buri munsi icyo ni igikorwa twishimiye cyane kuko cyatumye tumenyekana ku isi ubu ngubu mu binyamakuru ku makuru hose rwose u Rwanda n'ibyo bihugu bibindi turi imbere turi kuri rwa ruhembe ku buryo twebwe mu Rwanda by'umwihariko twagukoze neza ku buryo tugiye kubona undi utuma dukomeza ubwo rero icyo twishimira uyu munsi n'ibyo bikorwa nuko ba turi hamwe nk'ababyaza n'abanasi turi hamwe nk'abantu nyine basenyera umugozi umwe turishimira ibikorwa byacu by'indashyikirwa tumaze kwigisha benshi tumaze gukora ibikorwa hahandi mu gihe kizaza tuzaba twerekana n'ibiki twakoze tugeze he tubyerekana mu mibare ifatika atari kubivuga gusa Reka tujye kwa mbabaza tubwire se nka RNMU yo umuyobozi wayo mukuru wungirije kuri uyu munsi ubaye mu Rwanda kimwe no ku isi yose twugarijwe n'icyorezo cya COVID-19 giterwa n'agakoko ka coronavirus ubaye musanga hakirize mbogamizi mwari mugeze ku ruhe rugamba muvuga ko muhanganye n'ibibazo ababyaza bari guhura nabyo muri iki gihe urakoze urugamba rwacyarurebe ubu byaza bwatangiye ngo 1995 mu Rwanda batangira kwigisha ariko ubu ngubu turacyakena ababyaza benshi naguhaye urugero nko mu ma centre de santé dufite 566
yose ayoborwa n'abanasi ariko usanga harimo umubyaza umwe cyangwa babiri rero aba kandi buriya centre de santé niho abantu bari abaturage bashu niho tubafite rero yubasigiye ababyaza babiri ubu bahaye imvune badashobora kwikuramo bagakora kumanywa agakora nijoro bakuru butaruhuka rero intego tuba dufite twebwe nuko nibura twagira ababyaza babaye nibura nka batanu kwikubitiro turavuga ngo uwakoze kumanywa ubundi mu kazi gasanzwe ntakorana nijoro ariko rero yari babiri bonyine usanga wakoze kumanywa asubira yo saa sita akaza kugaruka nimugoroba kurara iyo rero ni imbogamizi ukomeye dufite mu muga w'abasage famu tukaba rero tunasaba ko leta yadufasha tukigisha benshi kuko kuva bashyiraho mituelle de santé abaturage bose ntibakibyarira mu ngo dufite n'abajyanama b'ubuzima babakangurira bakavuga ngo nimujye kwa muganga rero turashaka n'abajya kwa muganga basaga uyu mubare uhagije ubafasha kugira ngo nazampfu nkeya zisigaye zizarangire subwo turacyafite iyo mbogamizi uko bakiri bakeya ariko turishima ko aho tugeze ni heza ariko turacyafite izo mbogamizi yuko tugifite ababyaza bake cyane bashoboka muvuze ko mugifite ababyaza bake cyane bashoboka ariko cyane cyane mu centre de santé cyangwa se mu bigo nderabuzima yemwe na poste de santé hagaragaraho abaforomokazi ababyaza ni nabo bahiganje cyane ariko hari bamwe bakubwira ko bari mu gice gifite imbogamizi n'ubundi cyuko hari abagera mu nzira ugasanga umubyeyi ndi mufatiye mu nzira wenda ambulance kwagera biragwe bitewe n'ibikorwa remezo birumvikana bitaragera neza ugasanga si cyo gihe kuhagera biraborohera ntabwo ikiri imbogamizi niba ba sinzi niba nabite bakiri ariko niba abarwayi babagana cyangwa bumugomba guha serivisi bamwe bahera nzira birashoboka ko abantu bakiri iterambere rikigoye ntabwo bikiri imbogamizi kugeza ubu nk'uko kera babaye kaga mu ngobyi kuko urebye imiterere y'igihugu cyacu ni imisozi ariko hari gahunda bashyizeho bita yo kwarama nk'abantu bava mu misozi ya kure bakaza ha buri minsi hari amazu kuri mu bigo nderabuzima no kwitaba bya district biri mu cyaro aho ababyeyi baramira bakaguma babacungiraho ngaho ariko ntabwo bishobokera abantu bose kubasiga ingo zabo bakaza kwarama hari abo nk'abuvuga bagahamagara ambulance ikazamugeraho wenda yabyaye n'umwana yapfuye izo mbogamizi turacyazifite ariko nkeka ko bizamarwa na poste de santé kuko poste de santé ziba hafi y'aho abaturage bari cya gihe umuturage ageze ku mubyaza hakiri kare wa mubyaza ashobora guhamagara ambulance ikagera wa mubyaza ataragira ikibazo ariko kuko nyine ari kure usanga bati bitinda ko imodoka ambulance ni nanye niyo hataba kure ni nanye abashobora guhamagara ku bitaro bya district bati turashaka ambulance bakamwira ngo ariko yagiye ahangaha icyo gihe usanga koko hakirimo abantu bake bakigira ibibazo bagipfana n'inda bakibyara abana bagapfa bivuze ko kuri iyi nshuro ngira ngo dukurikije mwa tubiko ni 95 mu Rwanda byatangiye umwaka kubyaza umwaka kwizihiza ngira ngo niba tuvuze ko uyu munsi uri kwizihizwa uhereye muri za 72 ashize imyaka myinshi cyane kuri uyu mwaka nka RNM uyu murasaba iki cy'umwihariko muvuga ngo uyu mwaka nubwo wizijwe ibintu bitameze neza kubera iki cyorezo turasanga hakozwe iki nka leta ikabafasha iki cyangwa namwe mutubwire icyo murimo mufasha abaganga uretse amahugurwa mubaha kwa kubongera ubumenyi ariko ikindi cy'umwihariko muvuga ngo iki gikemutse turumva ibintu byaba bibaye nka paradizo icyo dusaba nuko umubare hari sinibuka niba ari 2012 leta yakoze icyo bita umubare w'ababyaza ku bagore n'umubare w'abaforomo ku barwayi ariko ntabwo kigeze gishyirwa mu bikorwa ishyizwe mu bikorwa iyo gahunda bakawongera umubare w'ababyaza tukajya ku rwego mpuzamahanga nk'uko ahandi hose bigenda icyo gihe tukaba tuvuga ngo niko sari zaba azaba ari impanuka nk'iyindi mushatse kuvuga ko ubu ngubu muri mugiranije n'umubare wanyu mukiri bake cyane turi bake akuriye raha mu mugenzi wanjye nawe aradufasha ariko turi bake nakubwiye ngo muri centre de santé niho ni hasi n'abaturage baba mbere y'uko baza mu bitaro babanza muri centre de santé usanga dufite ababyaza babiri bonyine kandi ugasanga arimo abagore 30 ntabwo bishoboka barabikora ariko ni imvune reka tumubaze nawe tubwire wenda mubikoramo umunsi ku munsi murabahagarariye
murasanga kujya mu kigi kimuke ni umubare w'abahari ese abahari koko bo bakira neza abarwayi babagana nkuko bisanzwe cyangwa nkuko bikwiriye cyangwa bituma bakiriye benshi bakagira umunaniro bakagira umujinya bigatuma banavuga nabi cyangwa bakabwira nabi abarwayi kuko ari abarwayi bamwe bajya batubwira ati twaje atubwira nabi hari bamwe mu gihe cyashize wumvaga ngo ndajya kwa muganga mu wenda rikubise umubyeyi agatangira ngo muganga ngo arambwiye ngo sijya guteye ndubwo asanga amagambo nkaje ashobora kumukomeretsa cyabyo bifashe bite ah nibyo koko umugara cyari muto ubu ngubu aho tuvugira aha mu Rwanda dufite ababyaza 2,242 ariko ubundi dukeneye 3,600 nkuko yabivuze rero nibyo koko umubare uracyari muto uretse ko kuba umubare ari muto bitabaho uburenganzira bwo kuvuga nabi hari ubwo umuntu avuga nabi ariyo kamereye hari abantu bakunda kuvuga nabi ariko na wa mubare mwinshi nibyo koko urahari ushobora gusanga umuntu umwe areberera abantu barenze ubushobozi bwe hari aho dusanga nka ninjoro babyaje nk'abantu barenga 40 kandi ubwo haraye wenda nk'ababyaza nk'abane aho ni mu bigonde bararabuzima bino biri mu mugi kuko uko umugi ugenda wigira hi ababyaza benshi bari mu mugi kurusha uko bari mu giturage icyo gihe rero niho imbogamizi ziri yaba twagiraga koko umubare mwinshi tukamenya ngo hanaha barahari tukagira na za nshingano zo gukurikirana bakora bati uwavuze nabi ninde tubimuhanire ariko se niba yavuze nabi akarizi kari kamubanye kenshi ariko nkuko nabivuze ntabwo akazi kenshi gaha abantu uburenganzira kuvuga nabi nibyo koko mu gihe cyashize hari abagiye babihanirwa kubera ko bavuga nabi ni naho dushyize imbaraga kugira ngo umwuga wacu ukorwe neza nuko tuwukorana ubunyamwuga professionalism tuvuga neza twigisha dukora neza ariko imbogamizi dufite zirenze nizo z'umubare ukiri muto tutaragera mu bigondera buzima kugira ngo hose habe hafite ababyaza bahagije urakoze cyane kuba dukurikiye mbibutsa ko ikiganiro nibyifashe bite ni BTN TV ibitekerezo ibyifuzo byanyu cyangwa se n'icyo mushaka kubaza telefone munifashisha iyo mubona ku ma screen yanyu hanyuma mutange ibitekerezo turaza kugenda dusoma ubutumwa mu kanya ni nako kandi tugenda tunabakira kuri telefone kugira ngo tumve ibitekerezo cyangwa se ibyifuzo byanyu ku bwanyu mubona mwakorora hakorwa iki ese kuri uyu munsi nyirizina turimo twiziza umunsi mukuru w'ababyaza mwebwe mwabivuga iki gusa ikigaragara ni akazi kanini akazi gakomeye akazi navuga katoroshye bakora cyangwa se badukorera nk'umuryango nyarwanda nka sosiyete nyarwanda cyangwa se abaturarwanda ubwo no hirya no hino ku isi nk'uko banabigarutse n'akavuzi gafite imvune bati ushobora gusanga mu ijoro rimwe mu babyeyi 40 babyaye hari hakoze ababyaza nk'abane gusa urumva ko byibura umwe ashobora kuba yabyaje ababyeyi 10 bigaragara ko numubare munini nakaze katoroshye gumeka bitaba byoroshye ubwo nabavuga ko harabwiraga nabi bati abagenda bakora ngo barahiturwa ndetse bakabibazwa hagataho mbere yuko dufata akaruhuko gato cyane cyangwa tubanze dufata akaruhuko gato cyane wundi tuze tureba noneho kubijyanye n'uyu munsi nyirizina mu Rwanda ubaye umugaragaje ibyifuzo ese inzego z'igihugu musanga zitirira gati muri genyo cyangwa hari cyo zakoze reka dufate akaruhuko gato Jeff Niyonzima mwene Emirasano ne turi kumwe ku buhanga bw'ibyuma reka amfashe tubanze dufate akaruhuko ubundi mu kanya gato tugaruke twakirana telefone zanyu ku bibazo n'ibitekerezo byanyu twanyomba sama dativa nashishikarizaga abanyarwanda n'abanyarwanda kazi gukaraba intoki twirinda icyorezo cya coronavirus yitwa Habimana Mignonne Mariette abansaba umunyarwanda wese waba afite inkorora umuriro n'ibindi bibazo by'ubuhumekero ko yahamagara kuri 1114 hanyuma akagerageza kwirinda gufata imiti ataramenya ikibazo afite turi hano ku bwanyu twifuza kubafasha namwe mwifasha nitwa Kwishaka Denise namuraga mu Rwanda wese kwirinda icyorezo cya coronavirus mu gihe ugiye gukorora cyangwa kwitsamura ugashyiraho ukuboko nta kwikorakora ku munwa cyangwa mu maso ugomba mu rugo nitwa Ntavugije Viviane turifuza ko
abaturarwanda bose bakirinda coronavirus. Urwego rero rwo kwirinda coronavirus turashishikariza abaturarwanda bose gukaraba intoki, guhana intera no kuguma mu rugo. Murakoze. Nitwa Niyoyita Didas. Corona cyangwa COVID-19 iriho, indwara iriho, ariko turiho kugira ngo tuyirwanye hamwe n'izindi ndwara. Abarwayi rero ntibarembere mu rugo, ntibatugane, turahari ku bwabo. Murakoze. Ubu butumwa ni ubw'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda, RNMU. Abaforomo n'ababyaza bakora umurimo w'indashyikirwa mu buzima bwacu bwa buri munsi. Ese wari uzi ko umubare wabo ungana hafi na kimwe cya kabiri cy'abakora mu rwego rw'ubuzima ku isi? Nubwo byifashe gutya ariko, hagati ya none n'umwaka w'2030 hari icyuho cya 9 million z'abaforomo n'ababyaza bakenewe ku isi. Niyo mpamvu ishami ry'umuryango w'abibumbye ryita ku buzima OMS ryabatije uyu mwaka 2020 umwaka w'abaforomo n'ababyaza, ibihugu byose bigakangurirwa gushyira imbaraga mu guteza imbere umurimo w'abaforomo n'ababyaza kugira ngo babeho neza, bityo bakomeze bagira uruhare mu kubungabunga amagara y'abaturage. Muri uyu mwaka 2020 no mu gihe kizaza, urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda RNMU rwashyizweho ngo rurengere runakorere ubuvugizi abanyamuryango barwo babarirwa mu 800,000 ubu rwiteguye gukorana n'abandi bafatanyabikorwa kugira ngo bakomeze bateze imbere uyu mwuga w'ingirakamaro mu buzima bw'abaturarwanda binyuze mu mahugurwa ahabwa abaforomo n'ababyaza, kongerera ubushobozi n'ibindi byose byabafasha gukora kinyamwuga. Twese rero duhagurukire gushima no gushyigikira abaforomo n'ababyaza bafatiye runini ubuzima bwacu. Ubu butumwa ni ubw'urugaga rw'abaforomo n'ababyaza mu Rwanda, RNMU. Mwabyumvise rero ubutumwa bwa RNMU, nk'uko mumaze kubyumva ni urugaga rw'abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza mu Rwanda. Ni nabo turi kumwe muri iki kiganiro badufashe kujya ku kiganiro kigerweho, ndetse tunakurikirane amakuru ahagije mu kwizihiza uyu munsi nyine uhagarariwe abaforomo, abaforomokazi n'ababyaza ku isi ndetse no mu Rwanda. By'umwihariko rero uw'abaforomo uwo ni kuri 12 nabwo uzizirizwa no muri studio za BTN. Tuzaba turi kumwe nabo kugira ngo hirya no hino mu Rwanda muzashobore gukurikirana uko bizaba byifashe. Uyu munsi turimo turareba kuri uyu munsi tariki ya 5 Gicurasi, kuri uyu munsi wahariwe ababyaza. Reka rero turebe ubutumwa bwanyu ndetse no kuri telefone tugende tubakira kugira ngo dusangire ibitekerezo namwe. Ushaka kugira ikibazo ubona mu buvuzi, ubona mu babyaza, ubona mu baforomo, ndetse n'inama babagira nuko ubona akazi bakora kameze, ariko kandi n'icyo ubona cyakorwaho nk'impinduka kugira ngo bigende neza, uyu ni umwanya wo kugira ngo ubaze abaturutse muri RNMU bagusubize cyangwa se bagufashe kurushaho gusobanukirwa. Ariko nabo hari imbogamizi bagiye bagarukaho. Reka mu kanya gato ngire nacyo kuri telefone nanasoma ubutumwa. Ujya ati mwiriwe neza, ati ko bakora akazi gakomeye natwe turabyemera nk'uko mubivuze, ariko icyo mbona cyakagwiye gukorwa mu buryo bwihutirwa rwose agashahara karacyari gake. Murakoze. Ntabwo twibwiye ngo agashahara karacyari gake, reka mbaze umuyobozi wa RNMU y'umuyobozi mukuru wungirije nawe atubwire, ariko mbere yuko ajya kuri icyo reka numve n'uyu muntu kuri telefone. Halo, halo, nyiriwe neza. Yego, ninde tuvuga, nuhereye he? Okay, nawe twumvikanye ahise agenda, ariko mwanza mukavuga kuri uyu nguyu umushahara ngo ukore muke cyane. Urakoze Celestin, nibyo ndemeranya nawe. Ugereranyije akazi abaforomokazi n'ababyaza bakora, ni akazi katabaho umwanya wo kuvuga ati wenda ndajya gukorana ahandi. Bahura n'imvune nyinshi mu kazi kabo. Uyerebye umushahara wabo ni muto pe, kuko uko isoko rigenda rizamuka. Burya twebwe abaforomo n'ababyaza udufaranga duhembwa duhahira ku isoko rimwe n'ababari bafite umushahara mwinshi, kandi tugira umwanya mwinshi mu kazi kurusha umwanya munini tuba turi mu ngo zacu. Rero byaba ari byiza koko nk'uko wabivuze ko umushahara wabo w'abaforomo n'ababyaza wagendana n'isoko tugezeho. Nk'ubu ejo bundi bongeje transport. Ingira ngo ahanje aha transport nyene nka 270 gutyo cyangwa na 250. Ariko wa mushahara w'umubyaza yabaye mu myaka 5 ishize ni wa wundakiriho. Wa muntu azakora akazi agakore yishimye yasize mu rugo abana batari burye.
umushahara wacu ubone umutope turabyemeranye leta ishoboye yadufasha ikazamura umushahara wabyaza n'abaforomo ariko mbere yuko tujya kumubonde kubahagarariye ariko reka mbagarukeho mwebwe mu mwakoze iki nka ari ne bari mu rugaga rwanyu babarizwe iwanyu mwaragerageje biranga twaragerageje nkeka sinibuka neza ariko nkeka yuko uwo mushinga uriho ariko icyo dusaba nuko byakwihutishwa byakwihutishwa kugira ngo tuzajye ku isoko rimwe n'abandi bagenzi bacu dukorana mu buzimereka mu buzima ntabwo ari turimo twenyine turimo benshi ariko iyo uregiye kureba nitwe tugira akazi kenshi ariko usanga umushahara wacu ariwo hariwo muto Jose mwamwunganira ukatubwira koko namu mukurikije uko mubibona uyu mushahara uracyari hasi ese munatubwire akazi watubwiye akazi kenshi niba wakishoro ku umubyaza umwe ashobora kwakira ababyeyi 10 ashobora guha service mu ijoro ko abo twita abadogiteri sinzi imishahara ko ingana ariko cyo nzi cyishoro gusanga umushahara wo kubye nka 5 umushahara wanyu cyangwa sinshoro 10 nta wamenye aho zigera ariko zirakubye penike ni munini cyane kandi urebye yego nabo bakora akazi gakomeye ariko akazi kenshi usanga bakira abantu bake pari raporo cyangwa se ugiranije nabo mwakiriye ibyo byo mubifata mute munabihuze no mushahara nibyo koko umushahara ni mutoya ukurikije akazi bakora nubwitange bwinshi ntabwo akazi bakora hari wabona nayo bahemba ariko ukurikije nkuko yarabivuze ku isoko ntabwo bavuga ngo turagurisha umuforomokazi kuko yahembwe make cyangwa se nabandi bose umushahara nibyo ni mukeya ukurikije akazi bakora ukurikije uburemere bwako ukurikije responsibility bafite umushahara uracyari muto uretse ko buriya ntago tugerana n'abaganga kuko nubundi intera ziratandukanye ariko yagera ku ruhande rw'abaforomo kazi n'ababyaza rugakabye kuko twakabaye tubakorera ubuvugizi n'ubu ababo muri leta batwumva bazadufashe nibyo koko umushahara wabo uracyari muke turakora ubuvugizi kugira ngo babongerere umushahara n'igihe tugezemo murakoze cyane reka twakira abantu bake dusome n'ubutumwa buke bugenda buboneka tugenda dusoza hello BTN Halo? Halo. Ndiwe neza? Muraho. Ninde tuvugana muherere he? Yewe banita muteteri Janete. Yego Janete. Ndi mu karere ka Gatsibo. Turakumva tanga igitekerezo. Igitekerezo cyanjye navugaga. Abaganga yego nubwo baba bafite akazi kenshi tutubyanze yego bavuga nabi ariko si bose ariko nanone hari nk'igihe ushobora kugera kwa muganga ugasanga muganga bakavuga ngo arimo kubyaza ufite umwana umeze nabi ugasanga haje inkomere ukavuga se ntago yenda bakongera nk'abaganga kugira ngo nabo bajye bagiramo ukuntu baruhuka Urakoze cyane Jeannette ari mu karere ka Gatsibo ariko hari icyo avuzeho umuyobozi mukuru wungirije wa RNMR yanavuzeho ati nta buryo bakongera abaganga ku buryo ibintu byo byafasha ngo kuko bamwe babwira ngo barabyaza wenda mwakivugaho gato ariko mwari mwanavuze ko namwe mwakoze ubuvugizi kugira ngo mureke ko bakongera ubu ntabwo mfite statistics nye neza ariko nkeka ko n'abaforomo bose bize badafite akazi ntabwo bose bakora harabarangiza buri mwaka ariko wa mubare ukagomeza ukaba muto twicyo twasabaga leta nuko ba bantu baba bize bagomba kuba konsoma bakabaha akazi kuko akazi karahari ko ni gake ni kenshi pe na buri mwaka barasohora basaje famu barasohoka buri mwaka graduation ziraba abaforomo bagasohoka ariko ba bandi bajye niho ureba buriya dufite n'abaforomo benshi bafite experience bagiye kwicururiza harabari nyabugogo bacuruza ibishyimbo akagura toyate nabonye nge bira ntabishobora ariko tubaye benshi na motivation ya yindi nkuko abanyarwanda bavuga ngo nubundi agahimbaza umusiki kaba mu ngasiri
bakagira niyo motivation n'abandi bafite experience ntabwo bava muri profession ngo bajye gucuruza cyane reka dusome ubutumwa tunakira abantu nka batatu gusa turagenda dusatira umusozo w'ikiganiro cyacu. Hello BTN. Hello. Mwiriwe neza? Mwiriwe. Yego, muherereye he? Mwitwa bande? Merere ya mamaji epfo. Mkai karere? Karere ka Kamonyi. Igitekerezo cyawe? Hello. Hello. Okay, uyu waragiye reka twakire undi. Nujya kusubiza cyangwa ko twumva ntiyumvire kuri televiziyo yawe kuko ntabwo byakunda. Ukigiye ujya gutegereza ijwi giye rizira ujya hiryawe cyangwa uganye volume yayo. Hello? Hello? Yiriwe? Aho twumva neza witwa nde? Niko Marte Marie Kakizu. Yego Marte? Cyangwa Marte? Ntabwo tukumva neza. Ikibazo mwese mwazatubwira abayobozi bacu. Ikibazo kigendanye kwa muganga. Kigendanye? N'ikimenyane kwa muganga. Ikimenyane? Uri umuforomo? Oya, njyewe ndi umuturage. Ariko ukuntu ugera kwa muganga ugiye kwivuza. Urakoze cyane byumvikanye. Marite Kacyiru ati mutubarize ikibazo kijyanye n'ikimenyane wari umuntu uza ugasanga waba ugizwe nko ku murongo wa kazi undi ngo bituma boss nawe ugasanga niwe ugezweho bakambwira ngo tambuka. Okay, buriya kwa muganga rero biragoye tugira priority. Buriya kwa muganga tugira priority ariko bisaba yuko wa wundi ugiye gucisha ahubwira abandi. Iyo ufite umuntu urembye ntabwo wamwishaza ku murongo ngo ategereze na bagenzi be. Ariko icyo gihe biba bisaba ko na ba bandi babwira ukabereka yuko wa wundi arembye. Ikindi byo kimenyanye nibyo nk'ubu nshobora kuba ndi muri centre de sante n'urugero mfashe papa ntabwo namureka ngo atonde. Ibyo bibaho ukavuga utereka mucishe wo papa agende ariko akenshi dukoresha priority. Kuko nitwe dutriage abantu ni wumenya n'indu rembye ni wumenya n'indu babaye cyane ninde ngo bakubanza gucishaho nkamujya nkamushyira muganga. Sinzi ikimenya nashaka kuvuga muri makimwe bwe murashishoza mukareba umuntu babaye cyane niko bimeze nicyo bivuga triage y'umuforomo agomba kumenya n'indu babaye cyane ninde nk'abana katuvuge niba ufite abantu ku murongo ntabwo umwana umutondesha n'abantu bakuru. Umwana umuha priority. Hari abantu baba baza bari nk'umutugari nk'uwo ntabwo wamwishaza mu igare ngo asinzire mu igare ategereje wa wundi ashobora no kugenda neza akagaruka akareba muganga. Rero izo priorities baho icyo kimenya nashaka kuvuga si namenye neza icyo ashaka kuvuga niba wenda babacishaho batamubwiye kuko ubundi babandi bicobera babwira uti uyu muntu ararembye dore ameze nabi reka tumucisheho abazajye kureba muganga. Ibi barabitwigisha koko tugomba kubikora ntabwo wareka umuntu apfe ngo abantu bakurikize umurongo nk'uko baje. Kandi ubona hari urwaye inkorora wenda itari ashobora no gutaha umunsi neje akazagaruka harunduje bazanye mu urembye umucishaho. Okay, reka dusome utuma dusiganye imyuzi itageze kuri ine gusa kugira ngo dusoze. Iyo ati tubashimiye akazi badukorera dusanga bakora akazi kenshi tutazi uko bimeze. Ati tugenda tubasanga tutazi uko biri bugende maze tugataha tuvuze impundo aho urimo badushimirira bafashwa gute mu gukira stress. Ubu ni nk'umubyeyi aravuga ngo baza bameze nabi ariko bagataha ngo bavuze impundo ariko ngo stress baba babateye. Uyu ni nk'umubyeyi mu gi stress yo mwikira gute stress? Iroroshye kujera kuko stress mu babyaza afite stress cyagihe ayiterwa nuko
afite impungenge z'uko uyu muntu ari mwarebera ese ari bubyare neza ese biri bugende nabi ariko yagize amahirwe akabona byaye neza niho bose bafatanya guseka ya stress rero ishiriraho ikindi cyaba gitera stress ni ka kazi kenshi yibaza ukuntu ari bukajeri niba bose bari biri bugende neza kuko buriya mu mwuga w'ububyaza batubwira ko nta ukwiriye gupfa atanga ubuzima bivuga ngo ni inshingano ikomeye bose bakwiriye kureba ngo buri muntu waje tugana avuye hameze neza seka kubundi ni naho ubera mwiza uzubabara ariko agataha yasetse n'umuryango wose baseka natwe stress kabirakize urakoze cyane nti yego nibyo koko bagomba kongererwa umushahara kuko bakora akazi gakomeye cyane kandi baritanga mu badushimirire nitwa Diane uyati bonsoir turakora ariko tubona make cyane none mwatubariza aho bigeze byo kuzamura abakozi muri horizontal wenda aragivuga dusoza ko turabo umunota umwe dusoza yatimire neza ati mubambarize bisaba iki kwiga kubyaza yatimirwe neza nitwa Tewo turi hano Iremera turabakurikiye dukunda ibiganiro byanyu urakoze cyane yati oya ntago nyuzwe kubijyanye n'ikimenyane navugaga kuba boss kuba bossi we ntabwo yavugaga ko hari umuntu uzakavuga ngo reka ntambutse no muntu mukurikije urwego ariho mutabwiye wenda kuba kuba bandi bari ku murongo ngira ngo dufate uyu mwanya muhite mufata n'umutumwa n'umunota umwe wo gutanga ubutumwa dusoze kuko umwanya watugendanye kujya mu zindi gando za televiziyo zikomeze reka mpere kwa Jose ugira icyo uvuga ku byumva byabashije kubikureba uhite ufata n'umunota umwe utanga ubutumwa twihuse hanyuma tujye tujya ku muyobozi mukuru ungirije wa RNM uyu reka mpere kuri icyo yavuze ko atanyuzwe nibyo koko wenda ubwo yarabibonye ariko tuvuge haje umubosi nde nuko atatubwiye ngo ni bosi nde ubonye umuyobozi abayobozi buriya bagira akazi kenshi ntiwabona ministre aje yaje gutonda ngo kuko uvuge ngo najye hari yatondane n'abaturage icyo gihe tugomba kumuha agaciro nizandanga agaciro no kubahiriza indanga agaciro za Kinyarwanda n'abakuru abakecuru umukecuru azaza tubone uko arushye abariwe ducishaho kugira ngo bamufashe vuba bishoboka ariko ikimenyene nzi ko kidahoraho kuko niba yarabibonye rimwe niba ari kabiri nzi ko kidahoraho ubundi dukurikiza uko baje hari aho kiri ngombwa noneho ngarutse ku hari uwabajije niba bisaba iki kugira ngo abe umubyaza bisaba ko aba yararangije amashuri ye kugeza mu mwaka wa gatandatu w'amashuri yisumbuye akaba nibura afite principal passes ebyiri sinzi uko nazita mu Kinyarwanda mu bijyanye na science biochimie na biology yaratsinze neza ubwo yaratsinze neza abiri y'ingenzi yego bari bakomeje kucyo umushahara nibyo koko twarabavugiye nziko barimo babikoraho yego biratinze ariko horizontal promotion iri hafi kuboneka uva narekeraho ubwo na mwahita mukomeza nk'umuyobozi mukuru ari nemeye wungirije tunasatira umusozo utumwa icyambere no gushimira abaforomo n'ababyaza bagenzi bacu akazi gakomeye dukorera igihugu cyacu ikindi ni ubutumwa ngira ngo ntange ku bayobozi buriya turi benshi turi nka kimwe cya kabiri cy'abantu bakora mu bitaro so dukeneye kuba mu myanya ifata ibyemezo nk'ubizo horizontal promotion avuga zimaze igihe kinini kubera iki kuko ntabwo dufite umuntu uduhagararira nko muri ministeri y'ubuzima iyo urebye mu bindi bihugu hari director directorate ya nursing iba muri ministeri y'ubuzima iyo ngiyo niyo kusanya bya bibazo byose abaforomo n'ababyaza bafite bikagera ku rwego ku tebo bakabivuga ariko nta numwe tugira ni ukuvuga iki twe turasaba yuko tugira uwo mwanya kandi kuko nituba implementers ba policies tukaba no mu myanya ishyiraho za police police sinzi uko ndibuzite mu Kinyarwanda ni nk'ingamba tugomba kujya muri iyo myanya tukagaragara tugakora tukagira umuntu uduhagarariye mu rwego rw'ubuzima kuko abantu 50% muri sector y'ubuzima kuba tutagira umuntu tubwira ngo iki kituvugire niyo mpamvu ubona na horizontal promotion zimaze imyaka zitagira zikurikira
muri bake muravuga mukaburusunika cyangwa tukaburudusunikira zatabyumva tukibwira tukavuga tukibwira Soreka tubashimire rero ahasigaye tubinabifurize umunsi mwiza w'ababyaza wizijwe kuri uyu munsi ndetse icyumweru cyo cyahariwe umwaka w'abaforomo kazi n'ababyaza kirakomeje abakunzi ba BTN TV tuzajya tubana namwe turi kumwe na RNM uyu nkuko twari kumwe nayo turi kumwe n'abatumirwa batandukanye tuzatuba turi kumwe kuva isatanu z'amanywa kugera isasita ndetse n'isamo yazijoro kugera isambiri kuzageza ku itariki 12 z'uko kwezi twiziza nyirizina umunsi noneho w'aba from muri rusange reka rero mbashimire Jose mwakoze cyane mwakoze namwe mwakoze cyane mbabazi umuyobozi wari n'umwungirije nawe mwakoze cyane Celeste rero hasigaye nkare ne mu kandi turi kumwe namwe mukomeze mu Rwanda urugamba rutoroshye rwo kugira ngo mukora akazi neza ariko nanone ubwo inzego zibishinzwe zibyumve ko hari byinshi bikenewe hari umushahara ukiri muto nkuko benshi bagiye babigaragaza ubutumwa ni bwinshi cyane ndetse n'abantu benshi kuri telefone ari ku mwanya ntudukundiye murumva ko akazi bakora ni kanini ubwo tuzakomeza tubane muri iki cyumweru cyose tureba n'ibindi bitandukanye ndetse n'inzego zibishinzwe twizera ko zizafata ingamba zihamye kugira ngo ibi bibazo abaforomo kazi ababyaza bagende bahura nabyo bikemuke kuko nizera ntashidikanya ko n'undi wese yabyumva ko ari bamwe mu badufitiye runini mu buzima bwacu bwa buri munsi tuba tugisigaje kuri iyi si reka rero mbashimire Jeff Niyonzima n'umfashije ku buhanga bw'ibyuma Shimire RNM uyu muri rusange yafashe izingamba kugira ngo igirusheho kuzirikana abaforomokazi n'ababyaza by'umwihariko kugira ngo ibane nabo mu kwizihiza uyu mwaka wabahariwe ugomba kwizihizwa nyine tariki 12 ariko n'uyu munsi nyirizina twizihizaga umunsi w'ababyaza Je ndi Seresena yirusha amaboko mbifurije gukomeza kugira ubuzima buzira umuze mukomeza kwirinda kandi icyorezo cya coronavirus mwubahiriza ingamba leta yashyizeho asigaye mugire ibihe byiza